ni Monkey Vibes. We come back. Fuck you. Yagwashaji. Tegea kuiba kwa tani kama kitu. Tegea kuteka ni kahuma. Kaka na mngigana ka kuibze boyfriend. Agumani hene. Zikuzetsa. So muhiru. Hala dahari. Baho murizwe ni sezeranyo. Wa mushanzi wa ntibavuze ngo nta kibazo na kimwe ngomba kwiteza nshaka kwigira neza ngashaka kwirirwa seka sinshaka umuntu umvangira. Ndamye kubutaka hasi. No ndavuga indi ya la matona yange barayijanye we barayijanye mana we. Pita nkanguka. Sanga njamye ahantu hameze bye ndavuga koko yino ni shitani. Kamunwa ufite gahoma munya we cyacasha beje byitanya rije mu macyazo baranyamagana kandi yarabonye akazi naze fata isutinye umugore subiramo numve ora karagira ku munyo yo ndigati ndigati fuck you. Aho twahuriye hambere twaramenyanye tutarabonana guhura kwacu kwa mbere yambwiye ko nzi ubwenge nanjye nawe mubonyemo nubwo ntawe mubwiye azi ubwenge ntahahuriye n'uko agaragara nk'umuhanzi yubaha Imana. Icyo namubwira nuko nambaye umubiri ntabwo mfite iminite kuba nakosa ariko ibyo nakoze uyu munsi nuko mukunda kandi nabikoze kugira ngo agiye nawe tuzahamana iteka ryose. Ubwo se uzagira umunwa kugeza ryari wambwa amakuru yawe meze neza ya uri mu kazi ndagushimiye bikore imana yari umugabo yitwa perezida yari umugore yitwa nde ariko icyo kibazo hari umuntu muzima wa kibazo ashaka yari umugabo yitwa perezida yari umugore yitwa nde aba yitwa yeah come look at this aba yitwa madamu perezida ngo ninde madamu perezida wambwa witeka imana nibwo byibuka neza umwaka ushize nasenze ngusaba ikibanza ariko n'ubu ngubu warakinyimye witeka imana impamvu yaneho gusaba ikibanza nuko abatungana bose bafite ibibanza bakafite naho batuye ariko njyewe ndacyari inzererezi izina rya Yesu witeka imana igaragaze ukora imirimo undinde gusekwa mwami imana nkuko nabivuze urukundo rukomeje kwanga n'ubu ndacyari single mwami imana ndabizi neza ngo umugore mwiza atangwa nawe ndagusabye ngo umereze umugore mwiza ufite imico myiza udasinda utari inzererezi utari umwasama abaye adakoresha imisatsi n'inzara byaba ari akarusho witeka imana reka namamaze ndagaruka mu kanya nyihanganira uwiteka imana ngana ku musozo abanzi banjye babaye benshi uhangane nabo